Khalfan Govinda ubungu bari kubana n'umuhanzikazi witwa Oxygen, bari mu rukundo ndetse bigeze kure. Nizeyimana Odo wamamaye nka Khalfan Govinda yemeje ko ari mu rukundo n'umuhanzikazi Irumva Jean d'Arc uzwi nka Oxygen, ndetse aba bombi bakaba basigaye babana nk'umugore n'umugabo. Ibyo rukundo rero rw'uyu muraperi n'umuhanzikazi byemejwe na Khalfan Govinda nyuma yo gusora indirimbo ye nshyashya yise La Fini yatuye uyu mukunzi we. Khalfan Govinda agira ati, niba wumva iyi ndirimbo La Fini unyumva ndirimba ntarapa nk'uko byari bisanzwe, nuko uyu mukobwa yaminduriye ubuzima, ndetse akaba ari nayo mpamvu ngomba kumwibutsa ko yashyizeho iherezo ku bijyanye no gukunda abandi bakobwa. Iyi ni inkuru dukesha igihe. Hari amakuru ko Khalfan Govinda n'uyu mukobwa Oxygen babana nk'umugore n'umugabo, ndetse hari amafoto agaragaza ababyeyi ba Khalfan Govinda babasuye mu rugo rwabo. Khalfan Govinda rero yemeje ko amafoto ari hanze ababyeyi be bamusuye ari ibyanya byo koko ko basigaye babana. Oxygen ni umukinnyi wa filime wamamaye muri filime Umuruho wanjye ya Kimenyi, uzwi cyane ku rubuga rwa TikTok, ndetse uyu muhanzi Oxygen afite indirimbo zirimo Adamu, Itoke, Promise, Mundeke, Ni Neza na Like Single. Iyi ni inkuru rero yagiye hanze rwose. Abangaba bari mu rukundo bafite indirimbo La Fini, ndetse uyu mukobwa Khalfan niwe yakoresheje muri iyi ndirimbo nziza cyane, nawe wajya ukayireba. Khalfan rero ngayo nguko amakuru agezweho kuri uyu munsi. I'm Race from Rwanda, Kigali Tururindo, Mr. Gwagwan, Mr. to Alizot have to tukana wagwandede. Ndagushimira cyane uri mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Kora subscribe kugira ngo inkuru tugiye kujya dukora buri munsi zageze kugeraho mu bambere. No kuvanga amakuru yose y'imyidagaduro yo mu Rwanda mugiye kujya muyumvira hano kuri channel Let's TWIKA live show. TWIKA live amakuru yose ngiye kujya nyabagezaho. Ikintu nakubwira, kora subscribe ndetse unaduye comment utubwira ati ese muri tayari kujya mumenya amakuru ya buri munsi. Ndabashimira cyane ko wafashe, ukomeze kugira ibihe byiza.